Ni kabiri. Oh, ariko Mana, ni ukuri biraryoshye. Imana niyo nkuru rwose. Ubwo se, nabyo murabizi. Mwongere turebe, mwongere turebe. Ntabwo ibyo bizi ko nakwicisha inzara, chéri. Ariko Chéri, nakwicisha inzara. Ntabwo ncisha inzara. Ariko mwana. Hari umuntu watuganiriye inkuru ngo hari umugabo w'indiscipline, agasinda, agataha, yagera mu rugo akajya ahamagara umugore ati: "Mbe Marire?" Undi ati: "Karame, karame, mugabo mwiza." Ati: "Mpereza." Akavuga ibyo amuha, bya bindi nyine by'inyuma iriya, byo mu gikari, byo mu nzu, yo mu cyumba, akabivuga mu ki, mu mazina. Noneho umwana muto uri aho akagira ngo ni ibyo kurya sasaba, ntakamenye icyo ari cyo kuko ntakizi. Bukeye naho umwana akajya avuga, nawe akaza akabwira nyina ati: "Wampaye?" Nk'uko se abivuga. Nyina agashaka nk'umugati akamuha. Yewe, umwana akura azi ko umugati, icyo kintu cyitwa igitsina cy'umugore, uko bacyita murabizi, ni umugati. Bukeye rimwe hari abashyitsi rero, umugore yazanye inshuti n'abavandimwe, avuga ati: "Uyu mugabo rwose arandembeje, arampohotera rwose, ibi bintu ndashaka ko birangira." Umugabo ati: "Nteze uyu mugore mubona asa nabi?" Ariko ayo magambo n'andi yose, umugore akumva amutesha agaciro. Bakiraho, wa mwana w'incuke ukinaza yiruka ati: "Mama," ati: "Wampaye?" Abantu bari aho bose baraguruka. Nyina ajya mu cyumba, azana umugati, awuha umwana, abantu barumirwa. Ati: "Ni uko se ataha avuga." Muriho murabyumva? Ndagira ngo mbabwire ngo ibintu biri mu muryango birarimbura abana. Uyu mwana w'umukobwa cyangwa w'umuhungu wakuze abona se akubita, agakura abona nyina atagira ibanga, urashaka ngo barikure? Muzi amahirwe dufite? Ntabwo, cyangwa ibyago twagize. Abana bacu, abakobwa bacu n'abahungu, ntawe ukirambagiza umuryango. Naho barambagiza umuryango hagumirwa benshi. Buri kintu cyo kurambagiza umuryango cyari ikintu cy'ingenzi, bigatuma bavuga bati: "Mwene runaka, nyina ni imfura, ise akaba umuntu utagira uko asa." Bakumva ko niyo umwana yaza afite imico mibi, bazabona aho bamurega n'umuhana. Ati ko tuzi iwanyu. Naho ubu ngubu ni ya bihehe ibadukana ikijerekani iti pu, kikagenda kivuga ngo ba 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 ba, nk'ingunguru irimo ubusa, yakwikubita mu kibaya iti dumburi ato. Ni iterambere se ryaciye umuryango? Umuryango, abantu bananiwe kumva umuryango. Abakobwa barareba abasore bafite favore, abahungu barareba abakobwa bambaye iminamaguru ayaga, ariko ntibamenye ko ubura.